Muraho, nitwa Safari Seratieri. Ndagira ngo tuganire n'urubyiruko, turakomoza no ku babyeyi. Mfite impano yo kuba nagira abantu inama, kuko ubwo bumenyi ndabufite, kuko nanjye narazigiriwe kandi mbona ari ingirakamaro, zambereye iz'ingirakamaro. Baravuga ngo burya umugisha uva ku Mana, ariko burya n'ababyeyi baguhesha umugisha kandi ukawubona. Bishatse kuvuga iki rero? Hari ukuntu uburi umwana warabyirutse urerwa n'ababyeyi, ariko bitewe n'uko warezwe n'uko wakuze, bikajya bigaragara yuko hari ukuntu utabana neza n'ababyeyi, hakagira amakimbirane mugirana, ibyo ukabikuriramo. Nimba waratangiye gusa n'uca ubwenge, basa nkaho hari ukuntu umwana yumva ko ababyeyi be ntacyo bamubwira, akigira indakoreka akanabikurana. None ugize imyaka 25, 20, 20 ndetse n'irenzeho, icyo kintu uko wakuze warabikuranye, wanga ababyeyi, ntushaka kumva ibyo bakubwira, ntacyo wabamarira. Birashoboka ko wenda nawe ntacyo waba waragezeho, ariko ukabumva, baba bagukeneyeho inama, baba bagukeneyeho ubufasha, kuko birashoboka yuko ushobora kuba wari ufite icyo wagezeho, kandi nk'ababyeyi bakureze nabo bafite ibyo bagusaba. Urabizi aho wakuriye mu cyaro, naho wavukiye, uko mwakuze n'ubuzima mwabayemo. Umaze kubona wenda hari aho ugeze. Umukecuru n'umusaza bari mu cyaro barahinga ko bashoboyejwe. Umusaza no kubona icupa rigura 200 ni ikibazo. Wenda example uri Kigali, ufite uko ubayeho, wubatse ubuzima, Imana wenda yaguhaye umugisha, ubasha kuba wanashaka, ubasha kubona ibitunga umuryango, ubasha no kuba wakifasha mu buzima nyine, ukabona ibyo ukeneye, ariko ukaba ukigendera uko mwakuze, amakimbirane wenda mwagiranaga n'ababyeyi bitewe n'uburara wari ufite wenda ukiri mutoya, ukumva ko ababyeyi bakugiriye nabi kandi wenda baranagukeburaga, ibyo ukabikuriramo, naho ugeze kuba wabagirira umumaro, ukumva yuko baguhemukiye, bakugiriye nabi, ukumva muri make na telefone yabo iguhamagara utakinakeneye no kuyumva, ahubwo ibyo bakeneye kukubwira, ahubwo banabinyuza ku wundi waba ukuzi, ubutumwa bukakugeraho utanabishaka, ariko ukabwumva, ntunagire n'icyo ubukora. Tuvuge ko wenda nta telefone yabo ugira bitewe n'iyo situasiyo, ariko ubutumwa bukugeraho mu mutima wawe, ukavuga ati barampemukiye, barambabaje. Aga n'ishaka ryawe wenda ntibanareze, bitewe n'uko watekerezaga ati sinakorera ubukwi iwacu aho navukiye. Birashoboka ko wenda wazanye umugore mutanakoze n'ubukwe, cyangwa se nta n'uwo ufite,
kandi no mu mibare ufite bitewe n'ibikomere wagiranye wenda na bakuru bawe mwabanaga mu nzu n'ababyeyi bawe gutyo nyine ukumva ko nunashaka utazashakira iwanyu cyangwa ngo nabibabwira ukaba wa nibo babandi banashaka ababyeyi kandi bafite ababyeyi iryo rero ni ibintu bitari byiza iyo ni inama ku babyeyi ni inama kubana babyawe n'ababyeyi ariko basa naho bafite